Niko mwabana mu gihe mwahereye muri mu biki? Ubu ngubu igihe mwahereye munsakuriza ko umuntu atajyamo muri hano, igiki cyabaye hano kugira ngo mwigire gutya? Ndebera ya nshinzi mwazanye, isigaye yambara amapantaro. Reka reka, sinakubwira, ubundi ari kwambara amapantaro ku bigenda. We ko yambaye? None niba nyambaye, njye ntandukanye nawe. Utamutandukaniye he? Turatandukanye. Agomba kwambara ibijipo nk'ibi ngibi uba wambaye. Nta buryo wambwira ko nagomba kwambara ipantaro. Nta n'isoni. Ubu nyine urarebye. Agomba kwambara ijipo, nta buryo agomba kwambara ipantaro. Ese ntabwo ari umukobwa mwene wanyu? Oya, niba ari umukobwa we, ntabwo aragera igihe cyo kwambara ipantaro, urabyumva? Hey, oh. Kanda subscribe, like, share, comment. Niko wa mwana, uzi ko ndi nyoko wanyu cyangwa? Nese kuba uri nyoko wacu ibyo bivuze iki? Kuba uri mama wacu ntabwo uri mama wanjye. Wumve muko, mbare rimwe, kabiri, ejo ubuke bashyitsi wanyu. Njyahe? Njyahe? Uri kunyirukana? Sérieux, ntabwo nakemera kugutora umuntu Sinagenda. umeze. Ntaho najya. Nakubwiye ngo agomba gukuramo ipantaro akambara ijipo. Reka Niba da. bitari ibyo, aho kugira ngo nsohoke, yasohoka. Fata inzira utahe kuko ntabwo ndikora, ntabwo ushobora. Nta gahunda nanjye mfite yo kugenda. Cyane. Ibyo ubizi, nta gahunda mfite yo kugenda, kandi unabyibagiwe. Rimwe, kabiri, gatatu, sohoka. Mbare rimwe, gatatu, watashye. Ibyo bibaye byose ntabwo ari wowe biteye, si wowe biteye. Njye nageze mbikora. Ni wowe ubiteye. Rimwe, kabiri, gatatu, buke mu gitondo wafashe utwawe wagiye. Sinongere kukubona hano. Mbare rimwe, kabiri, gatatu, wagiye, kandi sinongere gusubiramo. Komanda, abakozi twararushye. Hano nk'ubu ngubu ureba inzira kintu none girlfriend wanjye yagiye. None se ubu kuri aha ngaha ndi njyenyine, bino biramamara iki? Reka ndebe igihe azira. 5 ariko mugiye. Kuri hano inyuma y'urugi, mukuru wawe yagiye. Ntanze n'uwakinze ko sinzi ahantu agiye. Mana yanjye, ko namushakaga se ubu ngubu ndamukura he? Ihangane nyine mutegereze, nanjye numeye aha ngaha. Aha umubwire ko nari ndi kumushaka, njye ntabwo namutegereza. Akarinde. Aranzi wana, arahita akamenya. Uko mukobwa wayo turi kujyana? Tujyana. Kandi se ko muri izi karitsiye ari iwacu, ari n'iwacu iri kujyana? Shangiye gushaka umusore witwa Kevin, ahubwo iwabo urahazi? Kevin uri aho mu batindi. Hera he wita umuntu wo mu batindi? Nuko mbona bajya ari uko batereye imizi. Ndangire nigendere dambi ko mufite amagambo. Yewe, genda hirya, urabona akazu katameze nk'iz'abandi. We uhagaze gato, genda njye kureba ka karumuna kako kankoropere tuwarete, ndi kubona zisa nabi. Aha yewe, tugende. Tuzaniye ibigeragezo hano dore hasi Shani TV yatuzaniye ibigeragezo none inzara iranyishe. Shani TV yatuzaniye ibigeragezo none inzara iranyishe. None inzara iranyishe. Shani TV iranyishe. We kuri muri kwivugisha, uri mu biki? Sinakubona ibyabaye hano. Mbona hari urugi, hari ibindi byaba. Nicaye hano ngaha, ndicaye inyuma y'urugi, none inzara irananyiciye. Kevin yagiye he? Muri byawe byakemutse, ahubwo nari mfite akaraka, nari kuguha ibiryo, ahubwo wihute udasanga nabihaye ingurube. Ubuze ako karaka ni akahe? Nta kandi ni ugunkoropera tuwarete ntabwo. Abakire muri abagome. Tuwarete nizuri, ugiye kumuhera ibiryo, wabimuhereye aho ngaho. Kunkerereza ibintu byawe urimo, ntabwo nzi wagwanye. Ugiye? Ngiye ku kazi. Gerayo amahoro, ariko reka nkubwire, ugende uzirikana yuko kugaruka hano ni sakirirego. Ibyo birakureba. Bitangira bitangira none ntibyakureba wowe, igihe umbwira. Amakuru yawe se? Ni meza. Nari ndi kwigendera. Uri kugenda he? Ndagiye, mukuru wawe nyine aranyirukanye ngo ningende, ariko ngiye no ku kazi tungu, ntabwo ndi bugaruke. Uramusize? Ndamusize. Ese kwambaye ipantaro washyingiwe? Bitwaye ikintu se? Singiye ku kazi. None se ntibarize ko nzi ko mukuru wanjye yitonda, ni gute akubwiye ngo ugende ku kazi urare? Ubwo nyine byakorogana. Mwarashyingiwe ejo? Ingo z'ubu ntabwo wazishobora. Yego. Rwose ko yambwiye ngo nimbyara umwana dufitanye ko azahita agenda, ngo ko tutazabana. Kubera iki? Agomba kurara ukwe nanjye nkarara ukwanjye. Kubera iki? Ntiwambaza ibyo, ntabwo mbizi. Uretse kangiye kumushaka. Ndagaruka nkubwire, kandi nureka aho ngaho biraba bibi. Ntabwo ubwo gusa. Wowe urakunde ga? Tuvuye gukorega nyine. Urakunde ga ko nakoze? Nzi ko uri kuvuga ngo ntituzongera kubana, nakureze nyine. Ntuzongera kubana nande? Ntawe. Uburwayi buragwira. Njye ngo navuze sinzongera kubana nawe. Wavuze ko tutazongera kurara ku buriri bumwe. Nicyo kibazo ufite. Yes. Uhombye ibintu. Mbombye ibintu nyine. N'umuntu. Gusa umuntu twashyingiwe ejo, none tukaba twanararanye, none nyine urarebye ubona ko njye ndi ikibiriti. Umwana abikoze. Kitarimo n'imyanda. Umwana abikoze. Twanabikoze. None urahombye. Njye ntacyo nahomba kuko n'ubundi. Mr. LMV.